aha ikaze mwe mwese mukuri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza karere ka Gisagara kimwe n'ahandi mu Rwanda. Ubuhinzi mu karere ka Gisagara burakomeje nubwo turi mu bihe byo gufata ingamba zikarishye mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya coronavirus cyugarije u Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange. Mu karere ka Gisagara abahinzi baho uyu munsi batangaza ko bamaze kumenyera neza guhinga bategeranye mu rwego rwo kwirinda ko bashobora kwanduza icyorezo cya coronavirus, ariko kandi bakagoma mu ngamba zo kwihaza mu biribwa ndetse bagasagura n'amasoko kugira ngo hatazabaho inzara yaterwa no kuguhuma mu rugo. Mu kiganiro isonga mu kwezi mugo cy'uyu munsi turaganira n'abahinzi bo mu karere ka Gisagara turebera hamwe uko barimo bakora ubuhinzi bwabo, ariko kandi banimakaza gukomeza kurwanya icyorezo cya coronavirus. Turebera hamwe kandi n'abafatanyabikorwa babo barimo tubura ibafasha mu gukomeza kwimakaza ubuhinzi bw'umwuga bumwe busagurira amasoko. Iki ni kiganiro isonga mu kwezi mihigo ngere tewe burezi kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Akarere ka Gisagara ni kamwe mu kazwiho kugira ubuhinzi buteye imbere. Ibi biterwa n'uburyo akarere gateye, kuko ni agace kazwiho kuba kari mu bice by'amayaga, ibice bizwiho kwera cyane. Aho umuntu yavuga imirenge cyane cyane iri mu burasirazuba bw'akarere ka Gisagara irimo Mamba, Gikonko, Musha, Gishubi n'iyindi. Ubuhinzi bwa Gisagara bwibanda cyane ku bihingwa ngandurarugo birimo ibigori, ibishyimbo ndetse n'umuceri. Ku Gisagara kandi ni hamwe mu hagaragara ubuhinzi bw'urutoki buteye imbere, bonafashije benshi kwiteza imbere kuko ari n'uruganda rubafasha gutunganya umusaruro w'ibitoki uva mu buhinzi bwabo. Ubu buhinzi nubwo turi mu gihe cyo gufata ingamba zikarishye zo kuguma mu rugo, bwo bwarakomeje kugira ngo abaturage bakomeze kubona ibyo barya biturutse mu musaruro wabo. Abatari ikintu tubasaba yuko icyo ujyanye na social distancing atari ibintu bagomba gukora ko babonye umuyobozi. Nibwo buryo bwiza kugira ngo abantu birinde no kurwanya iki cyorezo cya COVID-19. Rero mbere na mbere tubanje kubabwira ayo mabwiriza, tubanje kubaha ayo mabwiriza, ariko nanone tugasaba nanone n'ababakoresha ko bagomba kubikurikirana nabo. Twe turizera yuko nyuma y'ibi bikorwa tuzaba tubona abaturage bacu bafite umusaruro, imiryango yabo idakennye ndetse n'umurenge wacu muri rusange udakennye, abaturage badakennye. Nicyo numva twishimiye nk'umurenge wa Kibirizi. Mu kwimakaza ubuhinzi ariko kandi n'ingamba zo kurwana na coronavirus zidavuyeho, abahinzi bo ku Gisagara bamenye uburyo bagomba guhinga umwe ku wundi bategeranye kugira ngo bahinge ariko batanduzanyije icyorezo cya coronavirus mu gihe haba harimo uwamaze kwandura. Aba nabo twaganiriye tubasanze mu mirima yabo. Ariko mu by'ukuri bitewe n'iki gihe turimo cy'indwara ya coronavirus, dufite buryo ki tugendera ku mabwiriza yo gukora dutandukanye, byibura hagati y'umuntu n'undi hakaba harimo metero 3 kugira ngo wenda hatagira uwanduza undi. Twebwe tugira amabwiriza tugenderaho ya Minisiteri y'Ubuzima yatanze mu gihugu hose yo kuba umuntu nimba muri guhinga cyangwa muri kuba muhagararanye agomba gusigaramo metero n'igice cyangwa metero 2. Iyo turi guhinga rero tugerageza gusigamo umwanya ugaragara ku buryo tutakwanduzanya cya cyorezo. Ibyo turabizi, iyo duhingutse ni ugukaraba intoki. Mbese Minisiteri y'Ubuzima ibyo yatusabye byose turi kubikurikiza mu buhinzi bwacu. Uko turi guhinga dukurikiza amabwiriza ya Leta, umuturage nk'uko uruzi bari mu murima hano umwe ahinga batandukanye aciyemo metero ndi kuri metero, tukageza guhinga kuko batubwira ati abahinzi dukomeze guhinga. Zabanze kugera tukagira ubwoba ati turajya guhinga gute, ariko Leta y'u Rwanda ishigira ati abahinzi dukomeze guhinga, kuko dukomeze turahinga. Turatandukana cyane, umwe akigira hirya undi akigira hirya, ntabwo twegerana kugira ngo tutanduzanye iyo ndwara. Ingamba dufite n'izo guhinga imyumbati, tugahinga ibijumba, tugahinga ibigori, tukirinda inzara. Abahinzi mu karere ka Gisagara kandi bemeza ko bagumye mu ngamba zo gukomeza kwihaza mu biribwa ndetse bazamura umusaruro kugira ngo icyorezo cya coronavirus kitazasiga hari inzara mu giturage, ahubwo kikazarangira bafite uko basarura. Urabona bino bihe byabaye tuba yarangije kuduha ifumbire. Uretse kutugira inama nko ku matelefoni ati mukore gutya na gutya, ariko ibintu byo kuba ngo twegerane ntabwo ibyo tukibikora. Muri kino gihe cya coronavirus dushyize imbaraga cyane ku bihingwa ngandurarugo, imyumbati. Imyumbati iyo turi gutera muri ano materasi
tugamije yuko mu gihe kizaza tuzahangana n'inzara kandi tugabasha kwihaza tugasagura n'amasoko. Nk'uko ino site ya Karama turi guhinga ku buso bungana na hektari 20 ariko hari n'indi site dufite ya Kabagote twahinze ku buso bungana na hektari 18. Ubwo buso bwose kuko aho ngahijyanye n'amatasi yakoze ubushize twagiye tuyateramo n'imyumbati agamijwe kuba ngo ari igihingwa cyihanganira izuba kikanganira ibihe turi kwegerezamo imyumbati nizadufasha kandi tukihaza tugasagura n'amasoko. Mu gukomeza kuzamura umusaruro wabo abahinzi bo mu karere ka Gisagara bafashwa n'umufatanyabikorwa Tubura. Tubura ifasha akarere ka Gisagara kimwe n'utundi turere two mu Rwanda 27 kugera ku musaruro mwinshi batanga imbuto y'indobanure ndetse n'iyongera musaruro. Nk'uyu mukangurambaga wacu we naho duhinga henshi abahazi hari n'igihe agiye tutari kumwe akaza akatubwira ati akaduhamamaga kuri telefoni ati nageza kuri za mbuto zawe sanga ari ikibazo iki n'iki ukore gutya na gutya. Icyo gihe urumva ko abangira inama mu rwego rwo kwegera abahinzi. Abakozi batubura bavuye mu biro maze bajya hasi bikwegera abaturage kugira ngo bakomeze babe hafi bityo umusaruro wabo babafashe kuwubungabunga udahuye n'ibyonyi cyangwa izindi mbogamizi izo zose zatuma utamera neza. Abazwi nk'abafasha myumvire batubura nibo bagera ku muturage umunsi ku bundi. No kuvuga ngo mbere twajyaga tugira inama tukajya ku biro bakaduha amabwiriza ariko ku bw'iki gikoresho mfite babasha kumpa amabwiriza agendanye n'uko nakora. Ubu rero ko dufite abatureberera abayobozi bacu ubu dufite gahunda yo gusura imirima kuko abahinzi ni ingenzi ntago twareka akazi k'ubuhinzi. Dushimira na Leta y'u Rwanda yabidufashijemo ikabitwemerera. Turimo turasura imirima y'abahinzi tubaha inama ku byerekeranye n'indwara z'ibihingwa tubabwira uko babungabunga umusaruro. Ikindi turimo dukora turi kwigisha abahinzi ibigendanye n'icyorezo tubabwira uburyo bakwirinda bagakaraba intoki bajya mu murima guhinga bagahanya intera hagati yabo kandi bakirinda kujya ahantu hurira abantu benshi bakaguma mu rugo bagasohoka mu rugo ari uko hari ikintu cy'ingenzi bagiye gukora. Kandi abahinzi bacu baracyari babandi ntaho bagiye kandi guhinga tubihabwa n'ikirere ndabona ikirere ari cyiza. Numva tuzakomeza tugakorana kuko ibi byabaye tumaze kubagezaho inyongera musaruro ndumva tuzakomeza gukora nta kibazo. Icyo turimo turabafasha muri iki gihe ni uguhura nabo mu mirima yabo tureba indwara zishobora gufata ibihingwa cyane cyane ko muzi ko muri ino minsi ariho ibihingwa biri kuzamuka ndetse ari naho indwara ziba ziri kugaragara. Tubaha ubujyanama kuri ibyo kuri izo ndwara zagaragaye mu mirima yabo ndetse tunabereka n'uburyo bashobora gufata neza ibyo bihingwa kugira ngo nyuma y'iki gihe tuzabe dufite umusaruro nk'ibisanzwe. Kuba nyuma banda twemere ko dushobora kugera mu mirima y'abahinzi tukaba dushobora kubaha ubujyanama birahagije kuri twebwe cyane cyane ko icyo tuba dusigasira ari ukugira ngo umuhinzi muri rusange cyane cyane abakorana Tubura umusaruro wabo wiyongere. Rero ntago navuga ko nta mbogamizi ariko turimo turakora nyine nk'abandi bose kugira ngo dukomeze twirinde. Ubuhinzi bwo bwakomeje mu karere ka Gisagara kandi intego ni ukwihaza. Nta shiti ko bizagerwaho kuko uyu munsi ikirere kiratanga icyizere ndetse n'imbaraga abahinzi bari gukoresha zigaragaza ko bafite ubushake n'ubunararibonye mu kubikora. Reka bashimire mwanya natwe mu kiganiro Isonga mu kwezi imiko cy'uyu munsi. Uyu munsi twarebe hamwe uburyo ubuhinzi buri gukomeza gukorwa mu karere ka Gisagara nubwo turi mu gihe cyo kwirinda indwara ya coronavirus. Ntitwanyiza tudashyizeho ubutumwa bw'umuyobozi w'akarere ka Gisagara bushishikariza abaturage gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus. Muri ibi bihe bikomereye isi yose amabwiriza rwose arasobanutse abari ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwagiye bubivugaho ndetse natwe nk'abayobozi ku nzego z'ibanze twegerana n'abaturage tugomba gushyira mu bikorwa ayo mabwiriza. Icya mbere nk'ahantu hahurira abantu benshi kwa muganga mu masoko ku mabutike abantu bagomba kubanza gukaraba intoki rwose bagakaraba kenshi gashoboka kugira ngo bizere ko bagiye bica iriya virusi niba hari aho byashoboka ko yandura. Hanyuma bari mu mirimo nk'iyi ngiyi y'ubuhinzi hirya no hino hatandukanye ndetse n'ubworozi bakwiye gucunga ya metero byibuze cyangwa se ikaba inarenga. Hanyuma abadafite imirimo nk'iyo ngiyo cyane cyane abana bari mu biruhuko ndetse n'abantu bakuze bakaba ari abantu baguma mu rugo bakaguma mu rugo turimo twinshi two gutegura ibyo kurya bakadukorera mu rugo hanyuma
ayo mabwiriza namara gushyirwa mu bikorwa noneho aho bashobora gukora ya mirimo itabahuza n'abandi bayikore bareke ubunebwe hanyuma kandi bareke n'ibintu harimo abantu barimo bica amabwiriza bakaba bakwihisha bakajya gushaka aho banywa amayoga uyu ntabwo ari umwanya wo kunywa amayoga no gusinda ahubwo ni umwanya wo gukora nyuma y'ibi bihe barebe ko ubuzima buzakomeza turashimiye mwese mwanya twa ikiganiro ukeneye bisobanuro birambuye kuri iki kiganiro wasura urubuga internet rwa kare ka gisagara ni www.gisagara.gov.rw. Genereteo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.